Salama boss. Salama salama. Umeze ute se? Mfunze bwoba nta kibazo. Eh ndabona ukeye. Ku isura no ku mutima. Eh meze neza. Eh no ku mutima ari sawa. Ni salama ni fresh. Eh bo nge wero nitwa Bizimana Andre. Okay. Eh wowe nitwa Isaac Kwizera. Eh bo nge we rero ndi manager wa business zitandukanye. Zirimo ubucuruzi bw'ibikomoka ku biti imbaho amakara inkwi n'ibindi njyewe rero nkabankorera umugabo witwa Mwarimu Neretse Jean ubwo rero ndashaka ko ndifuza ko tuganira nkanjye manager ndifuza ko tuganira nawe wahawe akazi uri umukozi mushyashya ndashaka ko tuganira rero uko witeguye gukora imikorere uko bisanze surabona bimeze ute surumva wifuza bizagenda gute mbega ndifuza ko tuganira hari ikibazo nta kibazo nuko none se ubundi ubusanzwe urubatse uri umusore uri ingaragu ndo umusore ntabwo nubatse ntabwo wubatse ndabona ukiri umusore rwose biragaragara cyari umusore mfite imbaraga none se nimba atari banga ufite imyaka ingahe imyaka 23 uracyari muto ndacyari muto andi mbese nyine ufite amaraso yihuta mbo noneho rero wahawe akazi uri umukozi mushyashya ubu uri manager w'ibi bikorwa kuko ugiye kunsimbura njye hari aho nenda kwerekeza urumva umerewe ute nk'umuntu nk'umukozi mushyashya wahawe akazi urumva umerewe ute ku mutima so ndabyishimiye cyane ni iby'igiciro kinini iyo abantu bakugira icyizere baba bakubonamo ubumuntu budasanzwe bakubonamo izindi mbaraga nanjye icyo cyerekezo wambaye nza icyo cyizere bangiriye nzakibereka akise ko mbona ukiri umusore mutoya usobanutse niba atari ibanga warasomye ufite amashuri angahe ugeze kuyihe digiri narasomye mfite digiri yo AD ni ukuvuga diplome abana ni ibintu byiza cyane kabisa mbo none se akazi bosi yagushinze inshingano wagize uyu munsi urumva wizeza bosi Neretse ko uzazikora gute cyangwa se ibyo ushinzwe uzabishyira mu bikorwa gute mu rwego rwo kugira ngo umuteze imbere ariko nawe witeze imbere mu kazi kugeza icyo natangariza Mwarimu Neretse nuko ibyazanshinga byose nzabikora nzabikora kandi neza n'imbaraga nyinshi urakoze cyane mbo urumva kugira ngo imikorere yawe nawe izagende neza urumva wamusaba iki urumva wifuza iki kuri wowe kugira ngo urumva mbega yazakubanira ute kugira ngo hagati yawe nawe imikorere ikomeze igende neza ubusanzwe kwa ko nari nsanzwe muzi nzi neza ko imibanire iwe atari mibi nkeka ko uko byasa kose nakomeza umubano agira bizampereza gutera intambwe mva kuyo narindiho njya kwindeke ndabizi neza bizagenda neza kandi muziho ubunyangamugayo n'ubumuntu umaze kumbwira ngo uramuzi wagira ngo mwigeze mukorana ese koko uramuzi si ukubeshya ni amakuru kandi icyambere ni amakuru wambaye amakuru ko ari umuntu mwiza hari ubwo uzi izina ryiwe se izina ryiwe ndarizi yitwa nde yitwa Mwarimu Neretse urakoze cyane wongeyeho bosi bosi wanjye kuko ubu ngubu baragukoreye ni bosi wanjye kandi nizera ko azanteza imbere ibi bikorwa rero usanze hano harimo imbaho nyinshi rwose muri stoke harimo amakara inkwe n'ibiki byo n'ibindi urabona biri ku ruhe rwego cyangwa se urabona aho ugiye gutangirira ni icyo uzakora kugira ngo ibyo uhasanze ubisigasire ubihe gukomeza ngo bitere imbere mbega urabibona ute ese iyi step agezeho ni sawa cyangwa wowe mbega urabivugaho iki so icyo majije kubona ni kubona ibikorwa byinshi cyane byagezweho nkanjye uje kubikomerezaho nzaza nusikive mutushije kuko
ndi kubona ibikorwa byinshi cyane natangaye numiwe mwarakoze cyane nanjye rero ndi kuza nkora ibindi birushijeho kugira ngo business yacu igomye itere imbere kandi ijye no ku rwego mpuzamahanga urakoze cyane rwose ndumva witeguye gukora kandi ugakora neza mbese nyine muzakorana kuko nanjye nageragezaga gukora kandi ndumva bose wacu mwarimu neretse nta kibazo kiwe akorana n'abantu bose neza ahemba neza iyo wagerageje gukora ishingaro zawe uko zikureba mbega nawe ntacyo wamuburana ubwo rero icyo nakubwira komerezaho naringereje witeze imbere ni karibu mwisi y'amafaranga ni karibu mwisi yo gukorera amafaranga rwose ndumva bizagenda neza mbega muzakorana neza okay merci murakoze cyane kandi nanjye nifuza kuzavamo umukozi mwiza boss wanjye kuba yarangiye ikizere akampitamo mu rubyiruko rw'inshi rumaze kurangiza amashuri yabo yisumbuye nizera ko nzamubera umwana mwiza kandi tuzakorana neza boss wanjye sawa rero urakoze umunsi mwiza turi kumwe imana ikomeze ikurinde kwifurije akazi keza rero mu mirimo yawe ushinzwe uzabikore neza tuzongere duhure wariteje imbere umeze neza nzangorera agacupa kuko buriya usimbuye umuntu ugomba kugira uko umugenza zagora agafanta n'uko sawa rero turi kumwe amen.